ni mu buhamya bw'abamwe mu bagore bake batinyutse maze bemera kuganira natwe akabara bo mu kagari ka Kamisave mu murenge wa Remera wa karere ka Musanze. Cyakora ku bw'umutekano wabo nta butwagaragaje imyirondoro yabo, aba bagore bakaba bavuga ko barara bakubitwa n'abagabo babo ndetse ngo bakanakoreshwa n'imibonano mpuzabitsina ku ngufu, hanyuma bagaragaza iki kibazo bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze ntibagira icyo babikoraho. Nanjye bimbaho umugabo wanjye ubacuruza urwagwa kuri Mukinga, ajya gucuruza urwagwa bwa mbere yagurishije itunga ambwira ko tugiye gufatanya gucuruza. Nuko ageze ku muhanda mpiga mu kabarike, ubwo nukwirirwa guco niyo mugezeho nuko mpiga nta kintu ampa, ntari ukubona siko yangize. Nese ubu nakubwira ngo iki, nta mutekano niyo atagukubise aza ari kukuraza ku nkeke bugaca busa amaso yacu yahiye gutya ntabwo twari turi bazima. Nukurara ku nkeke nyine ku muntu akarara adasinziye, dore yarankubise intoki azireba mu izosi hose ni ibisebe. Ahangaha twari turimo turwana yarankubise, dore naho yandumye aha hose yaraza yanywe yasinze yamara no kunkubita akaza kukunga. Yarimba imvura yaba yaguye ngo sohoka arara hanze mu nzu. Kenshi njyara nta gahunda mfitanye n'umugabo yo kubyara, njyara nanakubiswe njyana kubitaro kubyara mfite ibiso, nta mwana tubyara twateguye ngo kubyara. Ni ukujya kumva nkumva ngo nabona po ikananira, kubera iki? Imibereho itari njyara nkubita yamara kunkubita akabutaka avuga ati sohoka. Nubwo ari bake batinyutse kuganira natwe, aba bagore baravuga ko iki kibazo cy'ihohoterwa bakorerwa kigenda cyiyongera, bagasaba ko hakorwa ubukangurambaga ku bagabo bagifite iyo myitwarire bakigishwa kugira ngo bahinduke, abanze kureka iyo ngeso bagakomeza gufatirwa ibihano bikomeye. Baraduhohotera abagabo bacu ni abanyamahane, ni babagabo batize, ni babagabo badafite umuco, babazanye abagore babafata nk'abakozi babo bakumva ko twababaga ingandwa zabo. Mbese ubu bufasha nyine nk'inzego z'ubuyobozi kugira ngo mutwere ukuntu mwakwegera abagabo bacu mukadufasha tukagira umutekano mu ngo zacu. Ugombye kubigisha bakajya bagira ibiganiro baganira nawe, kuko umuntu utarize utarageze mu ishuri kuri iki kibazo nta mugabo n'umwe wemye kuganira natwe ngo agaragaze ko iki kibazo giteye muri aka gace, ahubwo bamwe bavugiraga hirya mu matamatama bavuga ko ibibazo birimo imiryango imwe n'imwe bishingiye ku kutumva neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera, umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'uyu murenge Barihuta Asier yavuze ko iki kibazo gihari mu miryango imwe n'imwe kandi ko bakomeje guhangana nacyo, nubwo ngo hakiri imbogamizi zamwe mu bagore bahohoterwa n'abagabo babo maze ntibageze ibirego mu nzego zisumbuye, ahubwo bakihagararaho banga kwishyira hanze. Nko mu miryango akenshi iyo umugabo yabikoze gutyo n'umugore tukamufata, akenshi umugore ahita we ntabwo yemera ko yajya gutanga ikirego ngo atarega umugabo we, bagahitamo rero guhisha amakuru sometimes rimwe na rimwe bagahisha amakuru ugasanga barabyikemurira. Turi bufatanye n'ubuyobozi bw'umudugudu n'akagari gutegurayo n'inama ejo tukajya tuganira nabo tukabikemura. Nubwo inzego zinyuranye zikomeje gushyira imbaraga mu gushaka ko hubaka umuryango utuje kandi utekanye, gusa ikibazo cy'amakimbirane mu miryango anatuma bamwe mu bagore bagihohoterwa n'abagabo babo gikunze kumvikana, ndetse hamwe na hamwe bikanateza impfu za hato na hato. Hagati aho aba bagore twaganiriye bavuze ko bagihohoterwa n'abagabo babo, bagasaba ko hakomeza gukazwa ingamba zo guhangana n'iki kibazo. Gaston Irembere, BTN TV. Kuri wa gatanu u Rwanda n'isi muri rusange bifatanyije kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe ubuzima bw'impyiko. Karangwa Marite ni umwe mu baturage barwanye impyiko ndetse akabasha kuyihindurirwa mu Rwanda bidasabye ko ajya imahanga nk'uko byahoze bikorwa hambere. Fashwe n'impyiko urebye nabimenye muri 2022 nibwo namenye ko nzirwaye. Umwaka ujya kurangira nagiye muri Faisal ntanga ibizami, asanga agatarambwira ngo ariko mu Rwanda hashobora kuzaza programme yo gushyiramo abantu impyiko, ariko nkumva ari nk'ibintu by'inzozi ko numvaga bitabaho mu Rwanda bidashoboka, neza ko biba mu Buhinde gusa. Arambwira ngo nzaza n'umudona niba namubona, mbwiye abana banjye barambwira ngo twese ngo turi abadona ngo turi abakandida. Nshyira umwana wa mbere dufashe ibizami bya mbere, basanga ntiduruje groupe sange. Ubwo wa kabiri nawe arazi, amanje umuhungu haza umukobwa wa kabiri, noneho turahuza. Kuri noneho batangiye kudufata ibizami, baraza baratubwira, baradutungura, baratubwira ngo muze mufate amabaruwa ngo kuri dialyse abemerera gufashwa.
bose kugira ngo bavuze ngo bagiye kudukorera transplant twari batandatu bigenda neza uwo munsi badukora operation twarakangutse narakangutse bamwe bamukoraga ku munsi umwe n'undi mugenzi wanjye rero babanje nawe yahise akanguka bukena nda kanguka nta kibazo n'igito dufite. Yakomeje yemeza ko ubuzima bwarushijeho kugenda neza kuri ubu ndetse anabasha kuba yakira zimwe mu ndwara zamuzongaga ubwo yari akirwaye impyiko. Imbaraga ziragaruka, twasubiye mu buzima busanzwe, imirimo umuntu asanzwe akorera ayikora, ariko mu buzima busanzwe tumeze neza. Ahubwo n'ibibazo twagiraga mbere byari bikomeye, nyuma yo guhabwa impyiko byagiye bihinduka nk'ubu nka za diyabete, za hypertension, hari aho ugera bikagenda byinormaliza. Muganga Nyenyeri Darirene uvura impyiko mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe yavuze uburyo babasha guhinduramo abarwayi impyiko. Dushobora gufata imwe mu mpyiko ishobora kuba iy'iburyo, ishobora kuba iy'ibumoso bivanye n'amashusho twarebye kuri za scanner, noneho yavanwamo igashigwa mu wo tugiye kuyiha ufite impyiko zigwaye zitagikora. Rero tuyishira nayo, ntabwo tuvanamo iza yarayafitemo, iyo izayiyongeramo. Hari ikibanza abagiye kumubaga bayikorera mu nda, bagafatanya imitsi, bagafatanya noneho n'umuyoboro utwara inkari uzivana mu mpyiko yimanura mu ruhago witwa ureters, nayo bakayishyira ku ruhago buca. Uko niko bikorwa. Akomeza avuga ko hakiri imbogamizi ku mibare ikiri mike y'abatanga impyiko ngo bafashe abazirwaye. Bavuga ko imbogamizi tukunze guhura cyane ni mu gutegura, nuko hari nk'abagwayi baba bakeneye guhabwa impyiko bari kuri dialyse ntibabone nk'ababa. Icyo ni icya mbere. Kugeza ubu Leta y'u Rwanda abantu bose ari abakoresha mituwere, ari abakoresha ubundi bwishingizi, gukoresha ibizamini no guhabwa impyiko iyo byabaye ngombwa barabibafashamo byose, n'imiti bakayibaha. Rero navuga ko kuri icyo kibazo cyo ntacu dufite ubu, ahubwo mbere yuko tugeraho nibwo dukunze kugira ibibazo, kuko hari abagwayi baba batakibasha kwishyurira dialyse, batabasha kugera kuri icyo gikorwa tuba twifuza ko bageraho cyo guhabwa impyiko. Simone Pierre Niyonsenga, umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC mu ishami ry'indwara zitandura harimo n'impyiko, yavuze ko bari kongerera ubushobozi abaganga ndetse n'ibitaro by'uturere ngo babashe kuvura impyiko. Hari kongera imbaraga abaganga bakora mu nzego zo hasi mu bitaro by'uturere cyangwa se mu rwego rwo hasi, ku buryo bashobora gusuzuma ndetse bakavura n'indwara zitandura ndetse n'urwego rw'impyiko bigishobora kukozikira. Ndetse kandi mwumvise ko no mu Rwanda hatangiye ubuvuzi bwo guhindura impyiko kubo zidashobora kuba zakora. Icyo Minisiteri y'Ubuzima ishyizemo imbaraga cyane ni ukwirinda izi ndwara zitandura, kimwe n'uburwayi bw'impyiko. Abarwayi b'impyiko rwose mu Rwanda barahari, dufite abantu barenga 1,000,000 bivuza kandi bageze ku rwego navuga rwo hejuru rwo kurwara izo burwayi bw'impyiko. Ni benshi rero cyane. Kuva mu kwezi kwa Gicurasi umwaka wa 2023, u Rwanda rutangiye guhindura impyiko abazikeneye mu barwayi 100 bategereje kuzihabwa no kuzihindurirwa. 24 bamaze kuzihabwa ndetse bakaba banabashije no gusubira mu buzima busanzwe, ngo bikaba byarakozwe ku kigero cyifuzwaga 100%. Ngo nta mbogamizi zagaragaye. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabajejeho y'umubyeyi twa Rufonsi na Muja wa Yezu utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Mageragere mu kagari ka Nyarufunzo, watabaza agasaba ko yakagombye guhabwa ubutabera n'inzego zigiye zitandukanye biturutse kuba umugabo we bashakanye witwa Mutabazi Felicien mushiki we kuri ubu ngubu bakomeje kumukora mu mitungo ya musigiye, nk'uko yasobanuraga iby'iki kibazo cye. Ikibazo mfite, nashatse umugabo witwa Mutabazi Felicien, noneho tumaze gushakana yari mu isambu y'umuryango, isambu nyibamo, noneho ndangije kuyibamo akazajya ambwira ndagemura, noneho ubwo ngubwo akazajya ambwira ngo isambu ngo afite ngo nintekeshwa. Noneho arangije kumbwira ngo nintekeshwa mba mu isambu, noneho ngeze aho ni se mushiki wawe wamuhaye ni babiri turagabana. Tumaze kugabana mbaho mvuga ngo uru rutoki rwose rwo hepfo rwari urwanjye, mvuga ko ari urwanjye, no haruguru ari aha muri mukazi wanjye. Noneho
nyuma baza kuhagurisha hano hose bahagurishiriza ngo kuri machine nabaguze simbaze ubwo ndatuza basiga iki kibanza ndimo inzu nayo batse mu byiwacu noneho barangije ahantu barahatwara none barangije batanga turaguhaye uzahabanamo n'umugabo wawe nta kindi kibazo none ikibazo mfite kigeze ubu ahantu bahibaruje cyangombwa cy'ubuzungu yakivuyeho arangije cyangombwa aragifata cy'inzu yanjye kandi inzu nayubatse mu byiwacu arangije ahita yongera bakaza bakambwira ngo baranjugunya ngo ntago ndi ku butaka bwabo bakambwira nitari hindu bimbwira mushiki w'umugabo wanjye umugabo wawe wabivuga iki umugabo we yaravuze ati ntibazanjugunyura umugore akajya gumiza na wakanshuka akampa ibipapuro ngo bizasigara kakabanza kasigaye ngo nzakabanamo n'umwana wanjye bajya wabakongera bakabihindura icyangombwa barinda bakijyana none rero baravuga ngo icyangombwa tugifite ngo niko nta kintu cyakorewe kuri ubu butaka ngo na kimwe ngo ufite ngo uzahaguruke ngo ugende ubundi bakaza bakavuga ngo nta kwirukanye ngo tuzagabana nzabaho nta cyangombwa ngira cy'ubutaka kandi yaranze kuduha metansiyo noneho umugabo bamukatiye Burundi inzigo zose nizo bampigiraho bakavuga ngo niba musaza ngo niba umuhungu wabo baramukatiye Burundi afunze ngo nange ibyabo byose bazabitsemba babimare ngo nange nangari nta kindi kintu mbona kihisha inyuma y'ibyo ngibyo n'icyo nzira ngiye ndashaka wa ubuvugizi bwo kundenganura ibi kandi byakomezaga bishimangirwa n'umwe mu baturage bazi iby'iki kibazo ndetse bikagarukwaho n'umwana w'umukobwa aho basabaga ko inzego zijye zitandukanye zakagombye kuba zagira icyo zikora kugeraga ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yahabwa ubutabera yewe uko mvuga ndavuga ko noneho niba bashaka iyi nzu nk'uko baza bavuga ngo niyo bashaka nibasubize wa mugabane uyu mugore niba batamushaka umugabane ugaruke umugabane wa nyina ugaruke mu maboko ye noneho bamusubize nibyubatse inzu yakoresheje nibyayo mafaranga byose batwara ikibanza cyabo cyonyine iki byihisha inyuma n'ukubera izo mpamvu zo kuvuga ngo yarafunzwe ngo yafunzwe na bene wabo nicyo kibyihisha inyuma noneho mama we yagiye kubona bona bagurishije ahantu ariko we atabizi none ikibazo gihari uyu munsi umugabo yaje kuvuga ati ahasigaye muhamuhe n'umwana we noneho mushiki we yanga kumuha mitasiyo mushiki we akavuga yuko atamuha mitasiyo kubera yuko ngo musaza we atabimubwiye ubwo rero ikibazo gihari kandi musaza we nawe akaba ari akagambane arimo na mushiki we kizwi nka appropriation kugira ngo umushoro ko mwabigira uburenganzira n'ubwo afunzwe yego yarayiduhaye ariko ikibazo mushiki waravuga ngo namuhe indi procuration nawe ngo imwemerera kugitanga twamugera akavuga ngo nagabishaka ahubwo ngashaka kugurisha na mushiki we akatubwira ngo nituvemo ngarashaka kuhagurira nituvemo ngahagurishe agahora azana abakomisiyoneri buri munsi kuba ko papa ntadushaka kuba mwahaguma n'ubundi yego n'ubundi ntago gabishaka cyane ko ngo baramubwira ngo ntago yahasezeranye ngo ntago bashaka kandi mama ntawo kujya afite ni mu gihe kugeza ubwo twateguraga inkuru twari twagerageje kuvugana n'uyu mushiki wa Feliciane ntibyadushobokera gusa kuri ubu ngubu twavuganye nawe ku murongo wa telefone maze adusubiza mu magambo yagira ati ibyo bavuga nabyo ndi afite umugabo we si umupfakazi ntago yapfakaye ntanubwo yigeza ibyo rero byose ntago bindeba nasanga umugabo we muri gereza oya nyine bakemeranye ibibazo byabo bafite ndetse njyewe birandeba bagenda bafatanye ibyabo bakemeranye ibibazo byabo akimara kudusubiza uku nguku twese tuvugana ku murongo wa telefoni n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mageragere ariwe Hategeka Imana Silas avuga ko iki kibazo yagihaye umurongo ambasaderi z'amategeko urumva ari procuration umugabo yagaragaje ashaka ko umudamu andikwa ku butaka ariko nyine ari nk'umugabane we twase bavuga so icyo twakoze cya mbere ni ukugira ngo uwo mutungo tuwutambamire hatagira umuntu ugera gute hatagira umuntu uwukoresha niyo porosedere ya mbere ibindi byo ni amategeko twavuye ko tuzamufasha ko ari kuva n'umukobwa we nawe namuherutse nawe kugira ngo bijye mu mategeko haba ari mu rukiko hehe umutungo wandikwe kuko ugomba kwandikwaho Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Mageragere.